koko insinzi ni yawe ntitwayibonye rimwe nubwo tubonye insinzi muri iki gitondo koko tubonye neza yawe turiho turi bazima uri kunyumva nuko ari muzima nanjye uri kuvuga nuko ndi muzima izina ryawe rihabwa icyubahiro kuko hari benshi turi kumva ibihangano byabo nyamara ntibakiri mu isi bageze ahacecekerwa batanze umusanzu wabo bavuga gukomera kwawe n'imirimo ihambaye wakoze uyu munsi rero natwe turifuza kuvuga imirimo ihambaye tukiriho turi bazima wenda natwe hari abazatwibuka bavuga bati runaka twe duturanye hano runaka wasengeraga aha n'aha runaka twagendanaga runaka twumvaga uyu munsi ntakiriho ese umusanzu we ni uwuhe niyo mpamvu iki gitondo dufite amashimwe kandi turashima ni ukuri turavuga imirimo ihambaye turavuga imirimo ikomeye kandi turavuga imirimo iyo wadukoreye tukabibona n'amaso yacu izina ryawe rihabwa icyubahiro kandi ushyirwe hejuru ya byose kuko uri imana kandi uri umwami uno munsi udasanzwe ni igitondo kindi waturemeye kugira ngo tukishimiremo ko tugeze ku itariki ya 21 z'ukwezi kwa 12 umwaka wa 2022 ni umunsi utazongera kubaho ni umunsi utarigeze kubaho ni umunsi abantu batazongera gutegereza ngo babone uyu munsi hari igitangaza rero ni igitangaza icyo ari cyo cyose kiri bukorwe nta gitangaza kiribuze kuruta kuba uhumeka umwuka w'abazima nanjye mpumeka umwuka w'abazima niyo mpamvu tuvuga ngo data ashimwe kuko yakoze imirimo ihambaye kandi niyo mpamvu tuvuga data ashirwe hejuru ya byose kuko twaramubonye yarwanye intambara nziza kandi arwanya intambara nyinshi ndetse yahumurije imitima yacu uyu munsi hari benshi babuze ababo hari benshi bageze ahacecekerwa ariko noneho imiryango yabo yasigaye ifite agahinda n'umubabaro irababaye irarira iraganya ariko data niwe utanga ihumure namwe harabaha ihumure muri iki gitondo kuko ni byinshi akora ni byinshi yakoze namwe rero arabahumuriza kuko niwe nyiri ihumure kandi niwe utanga ihumure iki ni igitondo kidasanzwe ni igitondo abantu benshi bakiriye gukira nyamara bari barwaye ni igitondo abantu benshi bakiriye inkuru nziza ko mu muryango yabo bibarutse umwana w'umukobwa cyangwa se umwana w'umuhungu bamwibarutse nyamara ntibyari byoroshye nyamara byari bikomeye aka kanya rero ndabizi neza ko ineza y'Imana iri kuri mwe namwe mwuze kuba mwishima mwishimira umunsi wanyu data yabahimbarije kuko yabahaye ibinezeza imitima yanyu yabahaye umugisha data muri iki gitondo turabizi neza ko hari abantu benshi barushye hari abantu benshi bafite agahinda hari abantu benshi babuze ibyiringiro imitima yabo yamaze gukamuka kuko batizera ko bari bubeho kuko batizera ko bari buze kubona bucya undi munsi ukurikira ariko dufatanije nabo kubanza gushima uyu munsi kuko uyu munsi ni igitangaza ku buzima bwabo nubwo batazi niba uri bwire cyangwa ngo asuko uri bwire cyangwa nuko babonye imirimo ihambaye kuko bongeye kwisanga muri iki gitondo wakoze ibishoboka kuko we ntago ugerageza data nta nubwo uhatana n'ibihe ibihe byacu tugendamo ibihe byacu bituzenguruka ibihe byacu bituzungurutsa ibihe byacu bidukaraga mu isi ibihe byacu bizunguza ubwonko bwacu n'imitekerereze yacu ndabizi neza ko aka kanya wowe urabizi urabibona ariko nanone kandi nzi neza imbabazi zawe nzi neza urukundo rwawe nzi neza kugira neza kwawe nzi neza gukora kwawe niyo mpamvu iki gitondo data ninginze kugira ngo umwuka wawe wera agere ku muntu uwo ari we wese ari ushonje ari ubabaye ari urya neza ari uhangayitse ari uwishimye umuntu wese umwuka wawe aze kumugeraho amwigishe amuyobore amuganirize amwereke igihagazemo ko ari igihe cyo gushima kandi ari igihe cyo gutegereza Imana atari igihe cyo kwirara atari igihe cy'agahinda atari igihe cy'umubabaro
atari igihe cyo guheranwa, atari igihe cyo kumva yakwiyahura, ahubwo ari igihe ategerejemo ubuntu bwawe, ubutabazi bwawe, imbabazi zawe, uburyo bwose yakubonamo. Hari benshi bari mu byishimo uyu munsi bishimye, ariko bameze nk'aho bafite ibyo bari kwikiza, kubera ko ngo bari guhunga stress, ngo barimo barashakisha uburyo ubuzima bwabo cyangwa bakwishakamo ibyishimo n'umunezero, ngo ubuzima ni bugufi. Nyamara ejo ntazi uko bizaba bimeze, bizaba bimukomeranye, kuko niyavuye muri bya bihe mu kanya araza guhura n'igihe kimutegereje kimubwira ngo banguka nongere nkuzengereze. Hanyuma yataha yagera mu rugo, yava kwiyahuza za nzoga, yava kwiyahuza bya birori yari arimo n'abagenzi be, yagera mu rugo agasanga ibyamuteshaga umutwe, agasanga ibyamuzengerezaga nta hantu byagiye biracyahari. Niyo mpamvu nta hantu namwe hari amahoro usibye kuri wowe Kristo honyine. Ahandi hose nta mahoro, abandi bose bashakishiriza nta mahoro. Data, ibyo wakoze byabaye ikimenyetso kitwereka ko nibisigaye uzabikora, kandi nta na kimwe kizakunanira. Muri iki gitondo ndasengera umuntu wese uri kunyumva, umuntu wese unteze amatwi ari haranyumva muri iki gitondo, ndamusengera. Data, ndabizi neza kunyumva. Data, ndabizi neza kuntegera amatwi. Data, ndabizi neza ko hari byinshi wakoze ku buzima bwanjye. Data, ndabizi neza ko wambwiye kunyumva, kandi ntagusaba ngo unyime. Uyu mwanya ndabizi neza ko uri kunyumva. Izina ryawe rihabwe icyubahiro, shirwe hejuru ya byose, kuko uwo tubwira atwumva. Dufite hano abasore benshi bari kurira kandi buzuye amarira y'agahinda, ntibazi uko ejo bizagenda, ntibafite icyerekezo cy'ubuzima bwabo. Ariko uyu musore ndamusengeye, Data, ndakwinginze ngo umwereke icyerekezo cy'ubuzima bwe, kuko ntarimo arabona uko ejo bizamugendekera. Yirwa taha ubukwe bw'abandi, yirwa parisitipa mu bintu by'abandi, ndetse atekereza buri munsi icyo yakora. Yabuze inzira y'uburyo yacamo ngo nawe yisange mu kirori. Yakoze ubukwe abantu benshi bamushagaye, nawe yisange afite fiance, nawe yisange yubatse urugo, nawe yisange yavuyemo umugabo, rimwe na rimwe bitekereza biramusiga. Ndamusengeye muri uyu mwanya kugira ngo umucire inzira, ntiyishimiye ko akomeza gusaza, kuko uyu munsi ni kuwa gatatu, ejo ni kuwa kane, buracya kuwa gatanu, uke kuwa gatandatu, uko ni ku iminsi igenda ishira, kandi ni kwa shiduka umwaka urangiye, kuko n'uyu nguyu turimo ubu ngubu warangiye, arabara umwaka utaha ko nawo arebye nabi nawo warangira. Arahangayitse, ntafite icyerekezo, ntabona uko ejo bizagenda, kandi yishimiye kuba nawe yaba yitwa umugabo. Nubwo yicaye mu siribateri, ariko ndabizi neza ko nawe yishimiye kuba yaba yitwa umugabo. Umucire inzira, umwereke ikimenyetso cy'ibyiza, kandi ejo bundi nawe abe ari kwishima. Uyu mukobwa ndamusengera, kubera ko nzi ko byaranze yabaciro ry'imigani, niwe bagarukaho buri munsi. Ese wa mwana wa mukobwa runaka ntibirakunda, yirwa yambarira abandi, hari n'abagize uburakari batakijya kwambarira abandi, bazi ko hari batera umwaku, yarabifatanya na karande, natwe iwacu ntibashatse. Ndetse bamwe muri aba batwara inda zidateganijwe kubera ko atari yabipanze, ari ugafata umwanzuro bikamubera ibindi. Umukobwa aricaye iwabo, ari kumwe n'abakuru be, nawe ntibaragenda, baraho. Afite ubwoba ko ashobora no kubyarira iwabo nyine, bimwe navugaga. Data, ndamusengera kugira ngo umwereke ikimenyetso cy'ibyiza. Abasore bose bahuye ni abatagira imitima, n'abafite imitima ijegera, n'abafite imitima yihutira gukomeretsa abandi. Abasore bose bahuye ni abamukiniyeho udukino, nta n'umwe wafashe umwanzuro avuga ati ngenda gukunze, ahubwo bose baza bafite amarari, nta n'umwe uzafite gahunda yo kumujyana mu rugo ngo amubere umugore. Amaze kujyaho igisebo, nawe ubwo arigaya, nawe ubwo arituka, arishinja ibyaha, nyamara nta cyaha yakoze cyakabaye gituma uyu munsi atitwa umubyeyi ngo nawe abe yicaye mu rugo rwe, abone abashyitsi, aboneye urubyaro, nawe aheke. Data, ndamusengera, uyu mukobwa arakuze pe, arakuze, ageze igihe cyo gushaka. Hari n'abo banyu byanze, nabo bibera amasireyi ku muhanda, bibera amasireyi mu birori, ahantu henshi babirukanka, ariko udashobora kumubonamo icyerekezo cyo kwitwa umugore ejo hazaza,
ukabona adafite inzara n'inyota yo kubimenya no kubishaka, nubwira ati ingo z'ubu wapi, ndabona ari stress, nzakomeza nibera umukobwa ariko ni igisebo, ntago ari umugisha. Kuko kubana be yakabaye abyara bari kumugisha, kuko bari kumusaruro w'ababyeyi be. Uyu munsi ababyeyi be barahangayitse cyangwa se ntiyagize n'umugisha wo kubagira, ariko uyu munsi umutima we amaze kuba ke akahebwe, yumva ko byayo bivuyemo yabishingutsemo nta kibirimo. Hari n'uvuga ati ejo nzabijyamo ariko sinizeye ko nzabirambamo, kandi ni umukobwa. Data abana bari hariya barategereje, ntibafite icyerekezo cyabyo, ntibabona uko bizagenda. Ndabasengera muri iki gitondo, umukobwa namusengera, abasore rwamwirukankaho cyangwa se nawe yirwa areba niba hari uwafata umwanzuro, ariko bose nta n'umwe ufata umwanzuro, bose n'abashaka ibyaha gusa bakigendera, cyangwa se afite ikigeragezo cy'abagabo bafite abagore, nibo bamutereta gusa, nibo bamwandikira, nibo bamuhamagara, nibo bamuha urukundo, nta narwo aramara ari gusa bamubeshya. Nawe ubwe kwisobanukirwa byaramunaniye, arasenga cyangwa ntasenga, yacitse intege zo kubisengera cyangwa arabisengera buri munsi ajya mu butayu, ariko ibi ntabwo ari byo bituma arongorwa. Gituma arongorwa ni uko igihe cye kimusohoreraho, ibyo yagambiriye kuri we ukabisohoza, maze nawe akabona ikigabo cye, ubundi nawe akabona umunezero akishima. Data mukobwa nawe ndamusengeye ni ukuri, kandi ndamusabira kubera ko n'ubuzima abayemo ni ugupfundikanya. Uyu munsi arifuza urugo rwe, ariko nanone kandi arakwiriye kuba yitwa umubyeyi nawe, kuko nawe afite ababyeyi cyangwa yabonye ababyeyi. Uyu munsi arifuza kuba umubyeyi. Niba koko byifuza, data ndakwinginze kugira ngo mucire inzira nawe yitwe umubyeyi, nawe yitwe umugore nk'abandi. Ariko hari n'abandi batabishaka kubera ko imitima yabo yamaze kuba kahebwe, imitima yabo nabo uyigarure, uyigarure bugufi ye gutana, ye kujya kure, kugira ngo basi nawe abashe kumva ko hari ibimutegereje imbere kandi byiza, atari ukumva ko byamurangiriyeho. Izina ryawe rihabwa icyubahiro, kuko aba bakobwa nabo ubatabaye bakareka kuba igisuzuguriro. Hari n'abakwepye amakaritsiye batuyemo aho bavuka, barahavuye kugira ngo bareke gukomeza kubareba. Abandi bagabanya imyaka buri munsi, abandi bashakisha uburyo bahindura impu zabo n'imibiri yabo kugira ngo wenda bagaragare ko bakiri bato badashaje. Data ndabizi neza kuri umutabazi. Hari n'abandi babyariye aho babaye igisuzuguriro mu muryango, birumvikana akabyara umwe ahubwo agashiduka n'uwa kabiri agiyemo mu buryo butazwi, bikarangira abaye igitutsi, noneho akava kuri ibyo byo kumusuzugura, noneho ubwe akaba igitutsi. Uyu munsi yamaze kwicira urubanza, ntiyumva neza, aravuga ati n'abakobwa beza babuze abagabo, ngewe uyu munsi se wabyariye iwacu udafite n'uko mbayeho, udafite n'agafaranga, ese ngewe nzabona umugabo? Aribaza uko azabigenza yarabibuze, ariko ndabizi neza ko uri umubyeyi ugira imbabazi kandi ugira impuhwe. Ndamuhumuriza nanjye muri iki gitondo, kandi ndamuhumuriza mukomeresha amagambo yawe, nzi neza ko hari icyo uzamukorera, nawe akabona ubutabazi bumugeraho. Arapfundikanya ubuzima, ndetse benshi bahunze n'iwabo batabana babo basigira ababyeyi babo baza gushakisha i Kigali cyangwa se ajya n'ahandi gushakisha, ariko uyu munsi buracya bukitwa ejo, ejo akabona burakeye, burongeye burije bukeye ejo. Arashiduka umwana yabyaye ageze mu myaka icumi, yarakomeje kwizera umugabo kuva ku mwaka umwe icyenda irashize, none uyu munsi ntawe arabona, arahangayitse, arashaka kubakwa nawe akitwa umugore, ariko abagabo ubu ntibafatika, abasore ubu ntibafatika kubera ko nabo ntawe ubarenganya, ubushobozi bwabaye ikibazo. Kugira ngo bahuze bicare baganire ntago ari ikintu cyoroshye, cyangwa se ngo uyu munsi barimo barabona shitani ukuntu yagiye avangira imiryango imwe n'imwe, bakumva ko ngo nabo bitazakunda. Umwuka mubi ndawuca, ndawirukana mu izina rya Yesu. Ndatura gushaka, ndatura kubaka ku bakobwa. Dufite ababyeyi benshi bafite agahinda, barashatse bo birakunda, barashima ko babonye abagabo bakubaka, ariko uyu munsi barahangayitse kubera ko babuze urubyaro. Imyaka ibaye 2, 3, 4, 10, 8, 20 yabuze urubyaro, araho yabaye igicibwa mu muryango yashatsemo, ntibamwumva. Umugabo wabigeze nawe aramuzinutswe, amaze kumuhaga, cyangwa se umugabo wakomeje kwizirikana bashyira hamwe. Buri wese abaye mu buryo bwe, ariko baramukazi ntibamwumva, iwabo umugabo ntibamwumva, wenda iwabo kwa nyina baramwumva, akavuga ati yo ni ukwihangana, ese
ntimujye no kwa muganga. Hari benshi bajyana no mu bapfumu, abapfumu bagakizwa, bakamujyana mu bapfumu kubera ko amaze gucika intege. Abantu bagira amarangamutima menshi manuka bamukozeho, bakaba batangiye gukora ku ntimba ze z'umutima, bakaba bamujyanye mu bapfumu. Nta mwana wo mu bapfumu wabaho, niyo wamutunga wamutunga ari umupfumu mugenzi we. Ariko ndagira ngo nkubwire ngo humura, Imana irakuzi kandi Imana yatumye ushaka izaguha umwana umunsi nugera. Dufite ibimenyetso, dufite benshi bashima ko Imana yabahaye urubyaro, nubwo nawe usa n'uwaciwe batakumva, ariko humura, Data arakuzi kandi Data azakugenera umwana. Hari benshi rero nabo mu miryango dufite barashatse, barubatse ndetse babyaye n'abana, ariko bararyana buri munsi, wagira ngo ni pusi n'imbeba. Umwe abasimbuka n'undi asimbuka, umwe asimbuka ibyo undi agasimbuka ibye, umwe akata munsi y'urugo undi agakata ruguru y'inzu, ntibashobora guhuza. Kandi ibyo bintu bakora abana barabibona. Imana nawe umwana umbwire, uwo mwana uzavamo umugabo ejo cyangwa uzavamo umugore, ubona se na nyina birirwa basimbuka, biteye agahinda kubera ko umwanzi yahagurukiye imiryango. Data turagutabaje muri iki gitondo, Data turaguhamagaye muri iki gitondo, Data turakwinginze muri iki gitondo, Data duciye bugufi muri iki gitondo, turakwinginze ngo twemerere iyi miryango imeze gutya, imiryango yuzuye amakimbirane, hafi gushwana, hafi gutandukana, hafi gucukwe n'undi agacukwe. Ndabizi neza ko bitera abana agahinda n'umubabaro, kandi nabo birabateguramo kuba babi, ntibateguramo kuba beza. Ejo itorero rirapfa, ejo umuryango urapfa, ejo igihugu kirapfa. Data ndakwinginze kugira ngo utabare imiryango, byibuze babanze batuze barebe n'abana babyaye, barebe ko bakeneye. Umugabo arifata agata umugore akagenda akamusigira abana, nta mutima agira, umutima wabaye nk'ibishingwe, nta mpuhwe zirimo, ntashobora kugirira impuhwe umugore amwita umwana w'abandi. Kandi ubwo yamubwiye ko amukunda, urukundo amweretse n'uko amusizaho, ariko se n'amaraso ye abana yabyaye arabataye, aragiye ariyo ari kwangara. Kandi ubwo yagiye mu bandi bagore, umutima we wagira ngo sinzi ibyo utekereza, wenda ari kunyumva muri iki gitondo. Ariko Data ndakwinginze kugira ngo umutima w'umuntu wese ugende ukomange, abone ko akwiriye kwitwa umuntu muzima ufite ubumuntu, byibuze amenye n'abana yabyaye, kabone n'ubwo atamenye umugore kuko atamubyaye, ariko byibuze namenye n'abana yabyaye, kuko abantu bagize ubunyamaswa buruta ubw'inyamaswa. Nta nyamaswa n'imwe ibaho ita umwana yabyaye. Nibaho mu nyamaswa zose tuzi, inyamaswa yanakwica ariko ikarengera umwana wayo, kabone n'ubwo itakwita ku yindi nyamaswa ngenzi yayo kuko itazi iyo yaturutse. Ariko abantu, abagabo dufite benshi, ndabizi benshi barandakarira bamvuga nabi, ariko hari ikintu kimwe Data ndiho ndasaba: uyu mugabo nawe umugendere n'umutima we, umusure n'umutima we, abone ibyo yakoze ko ari bibi, nawe agire ubutabazi, aze gutabara umwana we, aze gutabara abana be yataye, akagenda akajya kumungana. Maze rero abagore babakiriye nabo, sinzi ibyabo, nawe aragutera indejo yigendere. Nibo dutunze hanze aha. Data ndabasengeye, ndabizi neza ko ubutabazi bwawe buba ku bagore, ndabizi ko ubutabazi bwawe buba ku bagabo, ndabizi ko ubutabazi bwawe buba ku bana. Rero uyu muryango w'abantu batatu, ni umugabo, ni umugore, ni abana, kandi bose guhuza byabaye ibibazo. Ibintu bizarangira bigeze habi, ariko ndabizi neza kugira imbabazi, ndabizi neza kugira impuhwe. Data ugirira umuryango imbabazi, ugirira umuryango impuhwe, kuko shitani yahagurukiye umugabo n'umugore, shitani yahagurukiye umwana n'ababyeyi, umunsi ntibahuza, kuko n'umwana wabavunnye akabavuna, mukamutanga amafaranga atari make. Uyu munsi icyo yituye ababyeyi ni ukujya mu biyobyabwenge, ni ukujya mu butinganyi. Umunsi icyo yituye ababyeyi ni ukubababaza kandi bafite agahinda. Ushobora kuba babanye neza papa na mama, ariko bafite agahinda k'abana babo kubera ibyo barimo barajyamo. Data ndakwinginze kugira ngo utabare iyi miryango. Uyu mugore ararira kubera umugabo yamunanije, afite agahinda n'umubabaro, yashatse azi ko agiye kuruhuka, aho kujya kuruhuka yararushye, yakubitanye n'umuruho. Wasanga yaranamushatse waba batabishaka, aremera aramwitangira, aremera amwizirikaho, azi ngo yiziritse ku muntu uzamubera umuntu, none yamubereye mubi kuruta inyamaswa. Data ndakwinginze kugira ngo ubwo unyumva muri iki gitondo, n'uyu mubyeyi umwumve, umva agahinda ke.
biragoye kubona umugore yirukankana n'abana, yirirwa azererana n'abana, kandi uwamuteye iyo nda cyangwa wamuteye izo nda ari aho yirukana bonywe, yinywera inzoga cyangwa yirirwa ateka imitwe hanze aho hose. Abandi turabafite bitwa ngo barakijijwe, ariko nabo barakora ibyo bintu. Ikibazo si uko babikoze, kuko nabo ni abantu, ahubwo ikibazo ni uko badafite n'imitima yo kwibuka abo babyaye. Ni umupfakazi aribana, ntafite umugabo, umugabo yaragiye, ntiyashakaga ko agenda, ntiyabihisemo, nawe yagize agahinda icyo gihe. Na n'uyu munsi yamwibutse, yibuka ko ari wenyine, agahinda kakamwica. Ariko uri umugabo w'abapfakazi, uri se w'imfubyi. Ndabizi ko uyu mugore wamugeraho ahari, nuko benshi bamwita umupfakazi, ariko no mu bitabo byanditse by'irangamimerere, ariko ntiyakabaye umupfakazi, kubera ko ni ijambo wavuze ngo uri umugabo w'abapfakazi. Umugereho, umukoreho, kugira ngo nawe abashe kumuturisha, yumve ko atari wenyine, yumve ko muri kumwe, abana yumve ko abana bumve ko bafite se hafi aho ngaho, atari babana birwa batereranwa ku mashuri, ku mugezi bagiye kuvoma, birwa batereranwa bagiye gushenya inkwi, birwa batereranwa aho ngaho nk'abatagira se, kandi uhari. Kibero kibi cyawe. Dufite abarwayi barwaye, barabazwa n'umubiri, bari mu bitaro, bari mu ngo, ntawe ubumva, kubera ko niwe wumva uburibwe bwabo bonyine. Ariko turabizi ko no mu rupfu umuntu azaba ari kumwe nawe. Ubagenderere, ubagire neza, ejo tuzakire imitima yo gushima yuzuye amashimwe ibyo wakoze. Abajya muri business birwa birukanka uyu munsi, ari ugurukana agataro, ari uri muri busheri akata inyama, ari uhagarara atanga inyanya, ari uri muri karitsiye atanga intoryi, ari uwagiye mu gishanga gusarura izo nyanya. Umuntu wese uyu munsi umugire neza, abone neza yawe bitewe n'ibyo akora, agendererwe nawe. Baraye ku muhanda bicuruza, bararyamye bagiye kuruhuka, cyangwa se baraye mu kabari bahanganye n'inzoga nk'aho ari umushinga muzima babonye, bari kungura abandi nabo bagiye kuryama. Ubane nabo, bagire neza, kugira ngo ubwo baza kugira amasaha y'umugoroba basohoye mu mirimo yabo, bakomeze kubona urukundo rwawe, kugeza umunsi bazatabarwa nabo bakisanga mu buzima nk'ubw'abandi. Haba gusa rero, hari n'abaraye bari kwiba, bagiye kugabana ibyo bibye, ariko bakeneye kumva ijwi ryawe ribavugisha. Ndabizi hari abarozi bari aho, nibo baroga b'abantu barwaye, nibo baroga ibihato data, nibo bohereza imyuka, ariko nabo ndabaturaho gukizwa mu izina rya Yesu, ndabaturaho gukira mu izina rya Yesu, kugira ngo nabo bamenye neza ko hari ubuhungiro bwo guhunga iby'umwanzi yabashizemo. Utazakizwa we azanapfa nta kabuza, kuko ubugingo butabonye Imana buzapfa. Ariko uwarimbuye abantu we atandukanye n'uwahungishije abantu benshi akabajyana kuri Kristo. Uri kurimbura abantu, uri kwica abantu, uyu munsi nawe akwiriye gukizwa agahindukira, hanyuma nawe agakira, cyangwa se agapfa akava mu nzira, abantu b'Imana bakaba batekanye. Icyubahiro kibi cyawe, data kuri umubyeyi, kandi utweretse ukuboko kwawe no gukora kwawe. Nyemerera rero igihugu cyacu dukomeze kubera isi umucyo, uhereye ku mukuru w'igihugu, inzego zose, ndetse no kugera muri rubanda. Umuntu wese abe umwizerwa, umuntu wese abe uhuza na mugenzi we, kandi tubere isi yose umucyo. Urakoze kugize neza. Icyubahiro kibi cyawe. Abagabura amagambo yawe ntibishobozwe, bashobozwe nawe, kuko benshi barahamagawe, koko ndabyumva, baza bafite ubutumwa bwiza, ari abanyamuhamagaro, ariko iyo bageze hagati barangirika, bagatangira kuvangirwa. Ntiwemere ko abantu bawe bakomeza gupfa bishwe n'ubuyobe no kutamenya. Urakoze kugize neza, urakoze kutubanisha, byose tubisabye twizeye mu izina rya Yesu. Amen. Imana iba umugisha, Imana ibagire neza. Nge ndi Kuzo Emin, nge turi kumwe kuri mikoro ya Radio Umucyo. Reka nshimire abantu bose batanze ibyifuzo, niyo mpamvu nasengeye kimwe ku kindi, nuko nzi ko nawe hari icyifuzo watanze. Nawe ushobora kuba ufite ikindi cyifuzo, cyangwa ushobora kuba ufite amashimwe y'ibyo Imana yagukoreye, ndagira ngo nawe noneho tuze kubisheyaringa. Uyu munsi dufite umutima ushima. Koresha 0788 60 50 44, hanyuma uze kunyandikira ubutumwa bw'amashimwe. 0788 60 50 44. Ndaba mfite umutima ushima, unezerewe, ntegereje ko nawe uza
ukafatanya nanjye gutambutsa ishimwe cyangwa se niba ari kifuzo ushaka ko dusengera none ejo nejo ubundi na ryari uze kumbwira ucyandike noneho mfata umwanya tuze kugisengera no kwandika message so guhamagara kubera ko ndi mu kazi munyemerere no mukanya tuze kuba tugaruka twumva ibyo data yakomeje kutugenera muri iki gitondo imana ikomeze kuba umugisha kandi imana ikomeze kubagirira neza so guhamagara ahubwo no kwandika ubutumwa message ubu niho ndi kandi aho wansize ndahari ndacyategereje nago akwitaba telefone ari kuri mikoro nawe ntugakabye nkunda kubagira inama ikindi niwandika message ntago nkuzi biba byiza iyo umbwiye amazina yawe ukambwira naho uri nabamamagara nyuma mvuye mu kazi ngeze hariya nicaye ntuje uramamagara ariko utambwiye amazina yawe nk'umuntu uguhamagara ukumva ngo bite ngo wansengeye uyu ntago ari umuco reka njye mbigisha umuco mwiza iyo uhamagaye umuntu utamuzi ariko mwagiye mureka nkabahugura iyo mpaga umuntu mutaziranye uzi neza ko atakuzi uramuhamagara ukabwira uti nitwa Ikuzo Emmy mperereye hano Nyarugenge nashakaga kubamenyesha ibi n'ibi niba ushaka no kuntuka ariko ukabanza ukanyibwira ndasuza cyane mama Desire hariya imasaka na bose bantu ari imasaka bose ndabasuhuje ndasuza Esperance Nyamata n'abantu bose bari Nyamata ndasuza mama Fry Gasogi n'abantu bose bari Gasogi ndasuza mama Aba Muhanga n'abantu bose bari Muhanga ndasuza mama Pasteur Nyanza n'abantu bose bari Nyanza ndasuza abantu bose badukurikiye Jessica ndamusuza hariya Musanze n'abantu bose bari mwibereshi na nyarubande ndabasuhuje mwese mugire igitondo cyiza ndasuhuza abantu bose bari Kimisagara na Mangabire Kimisagara n'abantu bose badukurikiye yes ndasuhuza abantu bose bari Ikanombe mwese mudukurikiye muri iki gitondo ndasuhuza Mandela n'abantu bose badukurikiye bari hari hakurya Kabeza ugire igitondo cyiza umuntu wese ahaherereye ndamwifuriza igitondo cyiza ushobora kuba nyohereza ubutumwa reka nze ngiye kureba ubutumwa wowe ushobora kuba wanyandikiye hanyuma nze kubusoma ariko nanone data araguhamagara ati ngwino ushobora gukoresha WhatsApp nokuri ubutumwa nka busoma reka nsuza abantu bose bari Kayonza na Thomas Kayonza nawe mwifurize ibihe byiza reka nsuze imakire reka abantu bose bagize anniversaire abantu bose bagize anniversaire mama blessing nawe agira anniversaire nziza Kicukiro Emmanuel nawe ugire anniversaire nziza abantu bose bagira anniversaire nziza abantu bagize ubibutse umunsi w'amavuko uyu munsi baze kuba bagira umunsi mwiza n'abawugize ejo nabo baze kugira umunsi mwiza banyuma rero bari gutegura ibitaramo bazaba barimo babyinamo ejo bundi babyina insinzi ku mwaka urangiye namwe data abagirire neza kandi namwe mutegure neza iyitsinzi namwe mutegure neza iyitsinzi kandi muze kuba muvuga muti uyu munsi w'amateka ubwo umwaka urangiye dutangiye undi mwaka mushya nawe uzabe uvuga uti nange ndizihiza ibidasanzwe ko data nange uyu munsi ntiteka kuba ndiho ndi muzima birumvikana reka twihanganisha imiryango y'abahuza babo nayo tuyibwiye duti mukomeze kwihangana mwese ababuze abanyu mwihangane ntabwo ariko bizahora hari igihe tuzaba tutakirira hari igihe tuzaba tutakibabara hari igihe tutazaba tugifite agahinda nk'ako dufite uyu munsi kubera ko twabuze abo twakundaga
Yesu nashimwe mfashe gusenga nanjye Imana impe umukiriya w'imodoka ndabona no kwishyura inzu byambanye ibibazo Imana nshirinze ninziraho ninziraho zitari nishyure amadeni arandembeje murakoze arakoze cyane mama bebe Imana imuhe imuhe umukiriya w'imodoka cyangwa ze hana yicuruze aduha amafoto yayo tuyimuhere kazungu ayigurishe mama bebe duha amafoto tuye kazungu ayigurishe uwo kirakemutse buriya hari umuntu ufite icyifuzo ariko cyahita gikemuka urushobora kwandika avuta imana mu nsengero imana impa umugabo ni urugero noneho akaba ari n'umusore wanditse ati mu nsengero imana impa umugore abantu si bahita bahura rata urumva atari byo ake ndaje njye mbahuza ahubwo ngo natangiye utwagiye arakoze cyane ubwo ndimo ndasoma ubutumwa bwo kuri WhatsApp ariko ibintu ntibyoroshye ntabwo biba byoroshye ariko nanone biba bimeze neza mama rana mu gasikata nawe ndabasuhuje cyane Imana bagiye neza ndasuhuza n'abantu bose b'imwogo yes arakoze cyane uyu yitwa Edisa nawe arakoze cyane Edisa nawe agira igitondo cyiza kandi data akomeze kumwambika imbaraga mama bebe imodoka yawe urayishaka mangahe ngo numve ko nanjye nzaryamo komisiyo birangiye nanjye ndi yaga komisiyo rero siko biba bitoroshye imodoka nangahe iherereye ngo nanjye niririmo agakomisiyo nindi uri kunyumva ngo azaze dusangirira ubituro ntiribonetse yewe ko amafaranga nyabonye we murankizwa ni iki we ndarya inkoko nyirisha amafi we yes bunongeye nariye niba mbwira igiciro cy'iyi modoka wowe ubundi nkwereke mitenye irya nona ariko ubundi ubu sinayigura ariko imvura yazindutse inyagira mwa bantu mwe nimwumve ngo natinze ubundi atose imvura yankubise n'amatwara areba hirya ukuri kw'imana da no biba byoroshye yes ukuri kw'imana abantu bari Kayonza ndabasuhuje cyane batubikira umunyigi na boyo yes abantu bari Bugesera nawe ndabasuhuje cyane wowe ushobora kunyandikira kuri WhatsApp ariko none ubu ngubu ndi gusoma ubutumwa bwa WhatsApp abantu bose basigaye bafite WhatsApp udafite WhatsApp nambwire tumusengere nawe ejo azagure WhatsApp nta mpamvu turi mu isi y'ikoranabuhanga isi irihuta ubu ngubu ifite umuvuduko wowe wisigara inyuma rero niba ari n'ubukene tubwirukane mu izina rya Yesu Kristo nawe ubashe gutera imbere nk'abandi kera se ntabwo bize ko umuntu yambaraga inkweto bakamureba bati ngiye mushaziye umunsi ugomba kwambara inkweto nziza mu izina rya Yesu nta mpamvu ko twe twamenye Imana dukena ariko no gute bakenara gukena ni ngombwa kubera kuri mwize niko bababwiye aya ntago ari byo gukena se ni ibiki oya yaravuze ati nyihereye ikiganza gusa yaravuze ati mwaramutse neza mukozi w'Imana nitwa Ezra mu nsengero nanjye mbone umugore sawa mugire umunsi mwiza twagiye muvandi kubona uwo musore mwiza se muvandi ni umusore ugororotse uhorose kabisa none ngo urashaka umugore umeze ute Ezekiyeli we cyangwa se Ezira hanyuma ubundi tumusengere tuzi ngo turamusengeye ameze neza abasore n'inkumi mwese uyu munsi ngiye kwatura ijambo rimwe kandi muri hagararemo data kuremera ikigabo cyawe nawe data kuremera ikigore cyawe mu izina rya Yesu
niba utabyakiriye ufite ikibazo ago niba byakiriye nge nawe turi kumwe pe turagendana ubonye umukobwa se unyandikira mbira ngo nkeneye umugabo nanjye mpite muhuza nawe umusore ugororotse uhorose yase rero iyi modoka se ntibirangiye ubunyiguzera komisiyo irimo nokuri kandi imana bijyemo izi neza ko ntacyo nyikinze iherereye kagugu so reka rero uyu mama nyine urumva umuntu atanze cyifuza aragurisha imodoka reka nyirebe birangiye incuruje wo gacwawe ayayayayayayayay imvura yansibaguye mu gitondo wasanga uyu munsi nyikubise hasi yitwa Karina A murashaka kuyigura mbwire kabisa irashaka miliyoni enye z'amanyarwanda ni ya mama bebe hari akagugu arambwiye ngo harimo komisiyo ahubwo nta wayingurira wa imodoka yagize uyingurira ko naje imvura inkubita yes tugeze ku isaha 12:12 hano muri studio za Dumukijana na kabiri 12:18 ndasuza Mary Bugangari uriya mukanya ni ingeri rubavu ni uri buze kuba anyakira Josephine ndamusuje cyane yes hanyuma uyu munsi rero nawe ndi kuvuga nti abantu bagize ibyago baze kwihangana kubera ko muri isi niko bimera ariko hari umunsi bizashira ntago bizakomeza kumera gutyo ntago abantu bazakomeza kubabara hari umunsi bizarangira munsi rero ababyaye nabo baze kuba bishimira urubyaro kubera ko kubyara ni umugisha kandi ni umugisha Imana itanga hanyuma rero kandi nanone ariko mu kanya ndaje ndirimbira abantu bagize niverisere abantu bagize niverisere rwose bwarari baririmbira abantu bagize birthday to you abantu bagize baduyu naho ndaje mbaririmbire mu kanya babwire nimukomeze kwishimira insinzi y'ubuzima bwanyu kuko Imana ibongereye undi munsi wo kubaho ariko muze kudutamiza tereka abantu ubu namwe sinzi muze kuduhamagara mutubwire ahantu turi buze kuyakirira reka mfungure radio mfungure mikoro za radio ariko noneho nkoresheje telefone 0787 16 26 24 ushobora guhamagara nka kwitaba nawe nkamenya uko bwakeye aho ngaho kuhamagara uwa mbere bwakeye neza okay ribuze kuba nakira ubutumwa bw'abantu butandukanye birumvikana ariko nanone nishimira ko hari icyo murimo murageraho niba hari ibyo Imana yabakoreye muze kumbwira muhumure kandi urugamba ruzashira yes waramutse gitondo cyiza ninde tuvugana uherereye banika ku isoni Kicukiro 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 centre Kicukiro centre afi kwa mo bracing aho turaza kuba turi kurira no kunywera uyu munsi yagize anniversaire gitondo cyiza nawe kandi nzagira umwaka mushya muhire harya wageze cyageze ninde se ubundi ko harya wambwiye ngo urinde ntago naryumvishe Kicukiro okay Kicukiro umeze neza umeze neza ntihari bitwashimye nawe ufite amashimwe kuri ndayafite pe ndayafite rwose iby'Imana yakoze ni ibiki se kutabitubwira Imana yanararwaye ndakira Imana ishimwe hari ufite umwana tuzaba umaze imyaka 8 tutabona nawe ubu nawe turi kumwe umwana tumaze nk'imyaka 8 tutabona ariko ubu turi kumwe ndumva ari amashimwe umwana wawe yaragiye he aba yaragiye ku ishuri ariko yarabumva ariko mara igihe tutabonana Imana ishimwe rwose umugabo we muri kumwe se ya
yagiye se cyangwa nitabye imana. Halo. Aha. Halo. Halo. Baramutse. Baramutse. Ninde tuvugana muvane? Ndikanshimana Everest Kazungu. Kazungu? Yego ndi Kirehe. Kirehe? Yego. Kirehe mwaramutse mute muvane? Tumeze neza na cyane. Hmm? Nange kitamashi mwe. Hmm. Ndashimana ko yampaye abana mu gihe nari maze imyaka igera muri ine ntawe ndabona. Imana yaguhaye? Abana mu gihe nari maze imyaka igera muri ine ntawe ndabona. Eh, warabuze urubyaro? Yego. None Imana yarabikoze? Yarabikoze rwose ndayishimye. Imana ihabwe icyubahiro ikagirwa neza. Kindi nuko yanyirije umugore yaramaze imyaka itatu ari umusazi. Umugore wawe yari umusazi? Cyane rwose. Yiruka ku musozi se? Yambara ubusa? Oya wenda byari bitaraza ariko byarasaga. Yo, none Imana yamugiriye neza arakira? Yarabikoze kuko hari n'igihe namaraga nk'ukwezi ntazi yaba. Yo. Ndashimye Imana rero nyine. Ubwo se sabaruze baramugiriye nabi ra? Ndabona gutya nanjye. Eh, sha, ibyo bintu rero ntabwo biba byoroshye. Imana yabwe icyubahiro muvandi, urumva ko Imana yakoze ibintu bikomeye? Imana yakoze imirimo. Ntari kubasha kwikorera. Oh, musuhuze. Yakoze cyane. Imana igirira neza abantu, ibakirije ibisazi. Nawe uraho ufite ubuntu bw'ubwoba, uraho bw'ubudashinga. Umuri Imana irakugirira neza. Ndasahuza abantu bose badukurikiye muri iki gitondo. Muraryamye kubera ko haracyari mu gitondo. Eee, rwose agashyuhe kameze neza. Agashyuhe kameze neza. Cyangwa imbeho yaba kubise sha. Eee, nawe nawe ari kumwe ariko batari hamwe. Halo. Yesu ntashimwe. Ahimbazwe Yesu. Nitwa Umurerwa Joseline. Eee. Mereye Ikibungo mu karere ka Ngoma. Ab'Ingoma muraho? Turaho neza. Eee, murashima Imana iki? Turashima Imana ko yaturenze muri uyu mwaka. None umwaka urarangiye? Urarangiye, tugiye kugera ku itariki ya mbere tujya mu kumwe kw'abazima nta n'igikuba cyacitse. Turayishima pe. Eh, yagukoreye iki muri uyu mwaka ra? Eh, muri uyu mwaka yankoreraga siripurize. Twagiye. Akahe? Yaransekeje. N'ubu urasetse. Yakugiriye ite? Ubu ngubu muri iyi minsi ngiye kubona umugisha. Eh? Muri iyi minsi ngiye kubona urugo rw'umugisha. Eh. Ugiye kurongorwa? Yego. Ariko mwakagira Imana mw'Imana iratabara we. Mureke dukomere Imana amashyi. Niko ye? Imana igabanya umusonga. Ngaho umusonga urashize. Urashize. Imana gira neza koko gacwa. Igira neza. Amina. Ahubwo emi mumfashe gusenga pe. Dusengera iki kandi? Bizagende neza nyine. Ibiki se? Ntundushye. Ubonye umugabo save the... Muzabukora ryari ngo nzaze? Icumi n'imwe z'ukwa kabiri. Wagiye sha. Genda ube umugore nk'abandi bose. Wari ukuze? Murakoze. Wari ukuze? Yego, mfite 22. Oya genda, 22 sugo wari ukuze. Ee, ndashaje. Humuriza abafite, ariko uri kuvuga nk'ufite 30 wa? Humuriza abafite 30 batarababona wa mukobwa we. Ahaha. Mukuri na Imana bagire neza kandi nibihangane. Wakoze cyane. Uya akavuga ati Yesu nashimwe, ndashima Imana ko yandinze, nitwa Mutesi munsengere, nange Imana impe umukiriya w'ikibanza ngo kandi munsengere nongere kubona peti ngo sinkirya ngo kandi mba nshonje gusa bikananira. Ngaho tugira ibyifuzo hano, hari abaraye munsi y'ikiraro n'ababuze ibyo kurya, wabibaha akakwereka wumve, ariko babibuze. Ariko noneho umuvandimwe Garase Mutesi we ntashoboye no kubirya. Garase Mutesi, icyo kibanza cyawe giherereye kingana iki? Kirashaka miliyoni zingahe? Ntibirangiye nshuruje amafaranga ntaje, muze mbasohokane. Alo. Baramutse. Baramutse neza. Yabarurema Etienne Kirehe.
Abarurema w'isiyoni? Abarurema FCN hano kirehe. Kirehe mumeze neza muvandi? Karamutse neza nakavura kaguye. Gusa umwaka tugiye kuwusoza neza nuko nanjye munsengere. Mugore arifasha aragenda. Mugore wawe se? Ajya gukora i Kigali. Ngaho Kigali kwande? Mbazi yazigiye umwana arigendera. No Mbazi yasize umwana arigendera? Yagusigiye abana bangahe? Umwe. Ese hari ikintu mwe mwarapfuye? Oya, nagiye gukora igisenge nzahita agenda. Ubwo bari baramutahe nyine yari asigaye wenyine wenda yari yarigunze. Kandi nyine aragiye mu kazi. Yo muvandi wihangana, abagore bo nabo ntibashoboka. Twari tuzi ko abagabo ari bo bata abagore, none n'abagore basigaye bata abagabo bakagenda. Cyangwa agiye kwishaka, wari waramukoye se? Aya. Ubwo nawe nturi umukwe nyine, ese ubwo uri ntubyumve. Wihangane, wishakire undi. Nta kundi. Uwo mwana se? Ndamufite. Ubwo bumure yari afite imyaka ingahe? Ine n'igice. Ubwo sigara umurera muvandi, nta kundi. Ahubwo mukanye navuze ngo n'abantu ngo ni WhatsApp igezweho, nanjye nsengere mbone na WhatsApp. Ndayo muri MTN ya Matema. Akoze cyane. Bantu baragurisha ibibanza, bantu baragurisha imodoka hano. Nawe ugure WhatsApp ntarebe. Cyangwa ugurisha imodoka hano cyangwa WhatsApp ahita nakugurira WhatsApp. Ugurisha imodoka cyangwa se. Ariko se nk'umuntu uri kumpamagara koko. Okay. Zashira. Agiye kururangiza umunezero utashira, urugamba ruzashira. Agiye kururangiza umunezero utashira. Mbese ni gute abantu benshi barambiwe, kandi urugamba ruri hafi kurangira. Yes, akavati ndi kukamonyi nitwa Fred, umugore wanje turi kumwe ariko nta nkunda. Yirwa mu bandi akusubwa umugore wawe muri kumwe koko. Urabizi ko yirwa ariko sufre, waramufashe. Abagore baragowe. Nabagabo baragowe muri iyi minsi. Umunezero udashira, urugamba ruzashira. Agiye kururangiza umunezero udashira. Ese ni muzi wabana wihangana, hari ibihembo umwami yamuteguriye. Ikamba ryiza ry'ubugingo buhora. Mwaramutse. Yesu ashimwe. Waririmbye abantu bagize anniversaire shaba uyu munsi Denise. Ririmbye abantu bagize anniversaire mama Blessing, ndamusuhuje cyane. Marene afite anniversaire. Akandasuhuza n'umusaza. Nabizi. Banza uririmbe ibyo bintu byawe ubihaye, kandi wohereze n'2000 tujye kubagurira akantu. Ariko se ijwi ryari ryagiye muko? Ese ntago agacu karaboneka kutarashira save the date hanze?
igihe nasengeye sha kameze usenge ariko biri hafi sibyo kagakoga kakarokore rwose icyizere ko bizaba wabaye ishariko kuko kugendana n'ishaka eh harya yani bagiye gufite icyizere ko Patrick yigendeye se shawe eh waravuze ngo ndagihorana agimane zambere cyangwa nyinyiza mu gihe cyayo ibintu ntago yabyoroshye mumeze mute cyawe urebye ndashima Imana nubwo ndwaye ariko uko biri kose urwaye iki se warwaye iki urwaye malariya apo iyo ntago ari indwara ibyo ntago nabisenge ariko nayo ni indwara ariko cyakubwiye komeza ugubwe neza rero barakoze igitondo cyiza cy'umujyi kuri wowe na safu ya radiyo musaya akoze cyane abantu bitarakunda abantu bitameze neza mwihangane Imana izabigenza neza ko twabisengeye ari bihembo umwami yateguriye ikamba yiza y'ubugingo buhoraho agiye kururangiza umunezero udashira urugamba ruzashira yaseyo akavuga ati rero nanjye munsenge nitwa Valeria nanjye ndifuza umugabo Imana iguhe umugabo n'ukuri abagabo b'ikigihe se shaba batenda bakigendera kagusigira aba ariko abagore bafite abagabo rwose babaguma iruhande mushaka mujye mubagurira akantu kuko ibyifuzo mfite hano birenga hafi ibihumbi bingahe ni iby'abagore basizwe n'abagabo bakabasigira abana bakagenda bakajya mu bandi cha mana yanjye alo aramutse neza ego nanjye ndashima Imana ko maze umwaka uri inde se ndi kuruhuha uri kuruhuha witwa nde Anje Anje urashima Imana ko byagenze gute mwana wama maze umwaka mvuye ku iseta ubu ndamahoro yo wavuye ku iseta mama wari wambaza ibibyimba yo byo mu nda uri umukobwa se uri umubyeyi umubyeyi w'abana babiri abana babiri umugabo arakwitaho neza n'abana mumeze neza ego wow Imana ibaho umugisha kubera ko ariko kwitaho kandi nawe uraza kumera neza yego ariko njyewe nshaka WhatsApp musengere nawe ubone WhatsApp wabanza ukire WhatsApp izaza ndi koroherwa neza Imana ishimwe akoze cyane yego yes arakoze cyane Ange rero cya kibanza nacyo kirashaka miliyoni enye cya kibanza cya Mutesi Anne cya Mutesi Grace ariyo giherereye Mutesi tubwire iki kibanza cyawe ampaye mezire zacyo reka ndebe ukuntu kingana imibare sinyisoma neza sinzi n'ukuntu wasoma ibibanza mbona meze nk'imbwa iri kureba filime busa iki kibanza wagisoma gute ntago maze ibyari ibyo mezire si ibibanza icyo nsomye ijambo menyemo ni mapu adisigira igiti ya Kicukiro hano mu mujyi wa Kigali province kiri Masaka ashaka miliyoni apo kitura kigura mukanya okay hanyuma muhumure rero rugamba ruzashira rugamba rugiye kurangira burundu ariko simbizi ko hari burundu okay yaso yakavuga ati nitwa mushimira Imana ati nanjye musengera Imana inyubakira urugo rw'umugisha impumugabo abagabo se shahu buhanza ha Imana ikuremera umugabo muzima kabisa ariko n'abagabo twabonye badashobotse mwaramutse nitwa Serine ndi Nyamata ndagira ngo munsengere nanjye Imana impe umugabo w'umugabo w'umugisha kandi ubaha Imana
sha mugabo wa Imana nyine abagabo bose rigabo ba Imana ahubwo nuko rimwe n'imwe bajya bavangirwa. Yesu nashimwe Emi ni uwasensengera Imana ingeze indwara zose zindimo z'amayobera impe amafaranga y'umugisha ishuri n'ibisabwa byose by'abana impe na Noheli no gusoza umwaka niba ufite umugabo azaguha Noheli humura. Undi uri abagabo tuba twararemewe kwita ku bagore nanga abagore mukaho muri aho mwicaye mutuje umeze nk'uturabyo twibereye aho ngaho dutegereje ko babose bataha nta mpamvu yo kwistresa uri umugore ufite umugabo reka reka ariko nawe ugashoboka n'abagore badashobotse. Mwaramutsindi Maritilda mfite ikibazo hari umuhungu umbwira ngo tuzabane ariko ntakijijwe munsengera Imana ibihe umugisha ntaga kibazo ari umuhungu udakijijwe nta muhungu udakizwa reka reka abagabo bose barakizwa nuko nyine bavangirwa funise umugabo gutadakizwa. Mwaramutse unsengere nitwa Janete unsengere Imana inkure mu kazi ko mu rugo munsengere ndashima Imana ku mwaka urangiye nkihumeka Imana ikure mu kazi ko mu rugo kujyane ko ku muhanda se irakujyana mu kae kutavuze nakushaka ko mu rugo na kazi keza muhembwa 25 cyangwa 30 kandi boss buri ugiye kumubara wasanga mu 1000 ngahembwa nta natana sigaranye kandi wose we yafite wariye kwa boss uryama kwa boss ukaraba kwa boss shima Imana ahubwo wowe utangira usenge mu minsi iri imbere ukora umushinga uzajye korora ingurube cyangwa inkwavu cyangwa inkoko cyangwa amagi reka utazaho muherwe. Mwaramutse Emi nitwa Diane ndi ku gisozi Imana iguhe umugisha mu nsengere Imana impa umugabo uyubaha wo twabanaga amaze imyaka 5 antaye yansigiye abana babiri Imana impundi oya mugabo wa mbere aragiye bituze kimujyanye amaze imyaka 5 mwe mwarasezeranye se cyangwa wari bandi ba miti umwahuriye ku muhanda wenda nta wabimenya hanyuma gusigira abana babiri noza ajya kubashaka n'undi mugabo se uyu mugabo bizavamora abagabo ubu nabo ko mbizi baba ko mibare nabonye umugabo ari kugura inyanya ku muhanda ari gucisha nibitunguru ndavuga ariko nta mugabo wo gucisha ibitunguru wa mubyeyi we yabazo kubitanye n'uwo ngo ino nago yabyoroshye nuwase nta mugabo mfite nsengera abana aba ndi uwase nta mugabo mfite ndera abana ngenyine yo shabyangane nyina abagabo bikigende ko bameze iyo nawoze mbabwira nti benshi ntibafite n'imitima yo kwibuka bo babyaye ariko uri abagabo nyine nuko twemereye Imana yatugiriye neza iduha umudendezo ariko rero umugabo z'ubwenge ntuzirikana n'abo yabyaye sibyo rata Imana irengera ababyeyi bawe mu buzima sha barababaje. Baramutse neza mukozi w'Imana nitwa Ezra mperereye Remera mu nsengere nanjye mbone umugore kuko ubuzima bw'ubugaragu ndabwanze sawa mugira umunsi mwiza amfasha abasore nabo ariko ja Ezra koko Imana iguhe umugore waramubuze abakobwa mwirwa mukata nawo ngaho nibake ahubwo wowe fata umwanzuro none Imana igushigikire ubundi ibintu bicemo. Mwaramutse gitondo cyiza witwa nde uherere ni Fadricina ndi mu Bugesera. Ubugesera mumeze neza mwaramutse neza Delphi turashimye Imana gitondo cyiza urashima Imana ko yakoze iki ashima ko yandinze umwaka wose nawurangije ndi muzima ndamusengera Imana n'amafaranga yigeze yo kumaze iki yo kujya kuri WhatsApp byoroshye sawa urakoze akoze Imana ibahe umugisha. Bintu ni uko bimeze ibyoroshye
Akoze cyane Kalisa. Aye gitondo cyiza. Aramutse. Gitondo cyiza. Uri twese. Witwa ndese? Witwa Mukamana Marita. Witwa Mukamana Marita. Yashimiye Imana ko ndakubwiye nta kibazo mfite narwaye ndi mu nzu. Yashimiye Imana ko nta kibazo mfite nkaba ndangije umwaka narwaye ndi muzima. Imana ihabwe icyubahiro. Mane kugire neza. Munsi turi kuwa gatatu. Mwese mwaramutse abantu bari kujya mu kazi. Abantu bari kujya mu kazi mugira akazi keza. Nzi neza ko uyu munsi data ari buze kubaremera ibindi bishya. Hanyuma namwe bikagenda neza. Aho bitagenda neza biraza gukunda. Waramutse? Yego, amakuru. Ni meza. Nubwo ambere mba amagaye. Uvuga utuje ho gacwa we ntacyurabatse. Umura ntacyuraba. Ni kire matine ndi kumuhima. Mane wa mugisha mu ndibiganiro byanyu. Yegaja. None se ko ari ubwa mbere uduhamagaye sha? Mane ubwa mbere mba amagaye. Ndishimye. Hey. Yela shimi mana. Hey. Tabaye hanu he? Wabaye ahantu henshi i Kigali? Umva henshi, oya uretse ni Kigali? Ni henshi kwangana mbabazwa n'ubusa ariko ndashima Imana yamaye kwihangana. Uravuze ngo wabaye ahantu henshi ubabazwa? Nyine? Twapfaga ubusa akantu gato bakambabaza. Uri umugore, uri umukobwa, ukora iki? Ndi umukobwa nkora akazi ko mu rugo. Noneho Imana ima akazi. Ima kwihangana ndayishimira. Urakoze cyane. Nawe murakoze Imana wamugisha. Ntibiba byoroshye. Ntibiba byoroshye mwa babyeyi mwe. Ntibiba byoroshye. Urakoze cyane. Boneri igitondo cyiza nakubwiye neza. Hanyuma uyu akavuga ngo nitwa Yankurije ndi Ngoma, ndashima Imana ko yampaye umugabo, byari bigoye umuryango utamukunda, ariko ndashima ndanayisaba urubyaro kuko ndabizi ko ibafite. Umaze igihe kingana iki utabyara se? Kuma nta kinanira Imana, nawe izaguha urubyaro. Hanyuma abantu bose babyaye uyu munsi nabo twabifurije ko musubireho nta mahwa, mwabishaka mutabishaka, Imana nyine ni umutunzi w'imbabazi, ubwo nayo yabagenera ikibakwiriye ikakibahera ubuntu. Abantu mwagize ubukwe kuwa gatandatu muri honeymoon, harimo na Bernard. Nawe rwose yari yaryoshye. N'abantu bafite ubukwe kwa gatatu harimo na Bafiacre na Nadine bazagira ubukwe bwiza. Abantu barimo ba Kibonye bazagira ubukwe bwiza. Muzarye gift. Harya gift barazirya. Muzaye musa neza. Icyo tudashaka ni ukuryana kwanyu mu minsi mike ngo mwabishingutsemo. Ndasoza Pastor Angelique nawe Kabeza kiri gitondo cyiza. Ndasoza Pauline gitondo cyiza. Baramutse muvane. Witwa Tonesi? Uherereye he? Telefone yawe kurimo ibifukunya. Uhereje abana? Nawe urashima Imana hari ibyo yakoze ku buzima bwawe? Yanyishyuriye amadeni agera ku bihumbi
magana atatu ntari kubona uko nishyura mu buzima bwanjye. None Imana warayishyuye? Ntera n'abana ubwenge mu ishuri. Ubu baratsinda nta kibazo? Nta kibazo kabisa. N'amasezerano yampaye nyine ndirimo kuyasohora. Murakoze Imana ibahe umugisha rero, namwe ijye ibakomeza mu kazi kanyu. Urakoze cyane. Uyu akavuga ati nitwa Donata, ati uyu munsi nuba nshaka kwirwa imbere y'Imana, ati wandangiye ahantu ndi bujye gusenga. Reka ntekereze neza, ndaje nkubwira ahantu umunsi bari bwirwe basenga. Reka mujye musenga, nta wundi wakemura ibibazo byanyu byigize nabi. N'aba ngaba bajya baterana ingume. Donata aravuga ati ngiye nkajya kwisengera, ati kuko umugabo mfite hano ngomba kumusengera. Ankubita mu ibanga, abantu ntibabizi, abantu bazi ko ari umutagatifu, ariko arankubita ukagira ngo ndi ingoma y'abaporozo. Uri kubivangamo n'urwenya kandi uba wanakubiswe. Reka nze ndimo ndategereza. Muri Betesida Holy Church ku Gisozi kwa Bishop Rugamba hariya, hirya mu gakinjiro hirya y'imbaho, haraza kuba hari icyumba cyo kwirirwamo. Reka rero nawe nkubwire ngo uze kwirirwayo, usimbukireyo nawe ugereyo, hanyuma usengane nabo, uze kuba wirirwa winginga Imana aho kugira ngo wirwe uri mu bindi bigare. Hari igihe umugore aba afite abashuti bo byarabananiye, ingo zabo zarabananiye, nta yindi nama bakugira. Rero zigenda n'umuntu byananiye, urumva iyindi nama yakugira ni iyihe? Ni ukuvuga ngo bishingukemo wana, ngo genda ushake uburenganzira bwawe wana. Ngo nawe wibeshyeho, ngo nta mpamvu umugabo agusuzugura. Ibaze nawe wagacwa we, ngo wakugira inama. Hata wajya imbere y'Imana ukajya kwisengera Donata, ukumva imvugo y'Imana, Imana ikakugirira neza. Biragatsindwa gusa ngo umugabo yagiye kwicara ku kabari ari kunywa agacupa, nawe ukagerayo ugashyira akaguru ku kandi, erega ngo ubwo nawe ngo uri kumuhima. Ntabwo ari byo rata, simbuka ujye gusenga. Riza arakoze cyane, avuga ati abo bantu basenga niye nanjye nigireyo, ngo n'ubundi nta bitotsi naraye mfite, ngo nta mahoro y'ubunyangamugayo. Iyo umuntu yandika mesaje ukayireba ukagira ngo irimo na komedi. Atariza ni muri Betesida Holy Church ku Gisozi kwa Bishop Rugamba, uyu munsi birirwamo. Reka ndeba ahandi birirwamo hafi, ahandi nihera munsi ni kwa gatatu, na hano hirya kuri ADPR mu gakinjiro, naho baba bari gusenga. Ahandi nihera ntago waba uri ahantu ujya gusengera, kugira ngo data wirwe uri aho. Imana ibahe umugisha. Hanyuma mu kanya gato ngiye kuba namamaza, mbabwira bimwe mu bikorwa abafatanyabikorwa bacu bakora, ariko nemereye abantu bagize anniversaire ko ndibuze kubaririmbira. Harimo na Happy, harimo mo Blessing, hariya ku hariya Kicukiro, ndetse asuhuze n'umusaza n'abana. Ariko umurimbyi yavuze happy birthday to you, umva urwo rujwi w'agacwa we. happy birthday to you. Ubwo se sindirimbye joyeux anniversaire. Amani nawe mwifurije anniversaire. Papa Blessing mwaramutse, muvandimwe, mumeze mute Kicukiro? Umunsi se mwaduhaye kugafana. Don't even know.